Umugabo aravati sinarenze ko mu ijuru bimera bityo narenze ko hari agenda mubikamo ibyaha byacu none reka nsubire mu isi mbabwire ko iyo mwababariye umuntu muwa mwamubabariye rwose inkiri cy'abantu bifuza kombacyo ahubwo ndi ikimana ishaka kombacyo reka mbabwire narahindutse yampinduye izina amirindirisha reka mbabwire narahindutse yampinduye izina amirindirisha benshi bari bazi ko nkiri wa wundi abandi bari bazi ko nkikora ibya kera reka mbabwire narahindutse yampinduye izina amirindirisha reka mbabwire narahindutse yampinduye izina amirindirisha inzandiko z'indega zari nyinshi Baburoni yose yamenye izina ryanjye ariko nyuma yo gupfa kwe amaraso ye yankuye urubanza haleluya ubimenya niwe uzima visama aradashi Data turakuzamuye dukeneye imbaraga z'umunyutse Hembura abasore hembura abagabo hembura abagore hembura abakobwa Duhe imbaraga dutumbagire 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 Urukundo rwa Yesu rutumye twicara hano imbere yanyu kandi tukanahagarara tuvuga ibye Imana ibaho umugisha kandi turashimira namwe abakristo cyangwa se abizera ba muri ritorero ko mwasize ibyanyu mugatanga umwanya wanyu mugatanga n'imbaraga bamwe babashyizemo n'amafaranga yabo kugira ngo baze imbere ya Yesu Imana ibaho umugisha Imana ibaho umugisha Imana ibaho umugisha inyuma y'umugisha nta kindi kiza kihaba yaba hari irindi jambo ryiza umuntu yababwira abantu musa nama mwasize ibyanyu mukaza hano nakari babwiye ariko ntaryo inyuma y'umugisha nta kindi gihari Imana ibaho umugisha kandi hago habaho imigisha ahubwo imana itanga umugisha ikadetermina cyangwa se igashyiraho ubwoko bw'umugisha hanyuma iyo bihuriranye bitandukanye birenze kimwe byitwa imigisha ariko ikiva ku mana cyitwa umugisha ero imana iba umugisha cyane nangiye kuvuga ngo iyo hari ibintu bitanu nkicara hano nkabyumva utumwa bwiza burimo mu mbaraga eshanu izo nizo umwuka wera yamishuri ukamenya ko Yesu yaje Iyo umenye ko Yesu yaje uri mu murongo mwiza wivuga butumwa uri mu murongo mwiza wo kumenya Imana cya kabiri ukamenya ko Yesu yapfuye agapfa ku bwanjye nawe cya gatatu ukamenya ko Yesu Kristo yazutse gupfa gusa ntibyari bihagije kuko nabandi bantu barapfaga ariko we imva ntiyamuheranye yarazutse haleluya ukamenya ko yagiye mu ijuru agasiga bwiye abigishwa be ngo ndagiye ariko simba size nk'impfubye nzagaruka nari mpari nk'umuntu umundebe ariko nzagaruka mu yindi shusho umwuka wera azazabane namwe umwuka wera bivuze ngo ni imana mu bantu imana itaboneshwa maso ariko abari maso bizeye Kristo turabizi ko imana iri kumwe natwe hanyuma icya gatanu ukamenya ko Yesu Kristo azagaruka akaza gutwara itorero rye imana himbazwe we hari kamba Yesu azatwambika Tuzanesendwa nabakijijwe ibyiza tubisangiye muse misigara kumenya ko Yesu azaza gusa naho umuntu yaba ari mu bibazo uricara ukavuga ngo hari igihe umwami azanduhura hari igihe nzaruhuka kandi ntabwo tuzaruhukira inaho tuzaruhukira aho waducunguye ari haleluya Ero, ibyo nibyo byiringiro by'itorero, nibyo byiringiro by'abizera,
ibindi byose Imana idusezeranya ibidusezeranyiriza inaha nibizarangira uretse ko nabyari byiza ariko iyo tujya ni wabo wabizera nkunda ijuru cyane numva narikundisha abantu nkababwira ko inaha turacumbitse ariko iyo tujya ntituzongera gucumbika kandi nkunda kubwira abakristo nkababwira ngo nitujya mu ijuru ntituzagaruka oya ntago tuzagaruka tuzagenda tubane n'Imana iteka niko Pawulo yavuze arava ngo kandi mumaranisha imibabaro kubwirana ayo magambo ndishimye mu mutima kubana namwe Imana ibaho umugisha hanyuma reka tuganire ijambo Imana yashyize ku mutima wanjye ntago turi butinde ariko kandi amakuru mfite nuko mukunda ijambo ry'Imana ikimenyetso hari ibintu bitanu biranga umuntu ukunda ijambo ry'Imana icya mbere umuntu ukunda ijambo ry'Imana arangwa no kuba afite agenda cyangwa se afite akantu ari bwandikeho bimeze nka souvenir cyangwa se ahantu azajya yicara akavangureke ndebe mu iteraniro iki niki twigeze kwiga cya kabiri aba afite n'ikaramu kamemo birumvikana hanyuma icya gatatu aza mu nzu y'Imana azanya amaturo nabonye ababyeyi beza bashimye Imana bahereza n'Imana amaturo gushima Imana hakuza mu nzu y'Imana imbokoboko kandi tuje imbere y'umwami umwami wese araturwa amen umwami wese araturwa akunda amaturo hanyuma noneho umwami w'abami rero akwiriye byinshi kandi byiza munyikirize amen hanyuma icya gatatu cya kane umuntu w'Imana agenda na Bibiliya ijambo ry'Imana cya gatanu biba byiza cyane iyo ufite n'igitabo cy'indirimbo ibyo bintu bitanu biranga ubuzima bw'umukristo muzima reka dusome ijambo ry'Imana turasoma mu gitabo cy'itangiriro igice cya 45 murongo wa mbere tugeze ku murongo wa 8 abasomera nta kibazo ariko kandi byose biradufasha kugira ngo nkuruhure wananiwe reka nanjye nkomereza aho wari ugejeje ariko wari uri gusoma neza rwose Yosefu 48 itangiriro 45 umurongo wa mbere turageza ku murongo wa 8 aravuze ngo Yosefu ananirwa kwiyumanganya imbere yabo bahagararanye bose ahubwo avuga cyane ati nimusohore abantu bose bambise ntihagira umuntu uhagararana na Yosefu yirondorera bene se atera hejuru ararira abanyegiputa barabyumva abo mu nzu ya Farawo barabyumva Yosefu abwira bene se ati ndi Yosefu data aracyariho bene se bashaka icyo bamusubiza kirabura kuko bahagaritswe imitima no kuba imbere ye Yosefu abwira bene se ati ndabinginze nimunyegere baramwegera aravuga ati ndi Yosefu mwene so mwaguze ngo njyanwe muri Egiputa none ntimubabare ntimwirakarire yuko mwanguze ngo nzanwe ino kuko Imana ariyo yatumye mbabanziriza ngo nkize ubugingo bw'abantu inzara imaze imyaka 2 mu gihugu hasigaye indi myaka 5 batazahingiramo ibasaruriremo kandi Imana yatumye mbabanziriza ngo ibabesheho mugire icyo musiga mu isi ibarokoze gukiza gukomeye nuko none simwe mwanyohereje ino ahubwo ni Imana kandi yangize nka se wa Farawo n'umutegeka w'urugo rwe rwose n'umutware w'igihugu cya Egiputa cyose amen turasoma kandi ubutumwa bwiza kubwanditswe na Yohana igice cya mbere murongo wa mbere igice cya ubutumwa bwiza kubwanditswe na Yohana igice cya 9 murongo wa mbere tugeze ku wa gatatu mu isezerano rishya Yohana ubutumwa bwiza cyici 9 murongo wa mbere tugeze ku murongo wa gatatu aravuze ngo akigenda abona umuntu wavutse ari impumyi abigishwa bibaramubaza bati mwigisha ninde wakoze icyaha n'uyu cyangwa n'ababyeyi be ko yavutse ari impumyi Yesu arabasubiza ati uyu nta cyaha yakoze cyangwa ababyeyi be ahubwo no kugira ngo imirimo y'Imana yerekanirwe muri we amen
Rwandiko rwa mbere Pawulo yandikiye Timoteyo. Rwandiko rwa mbere Pawulo yandikiye Timoteyo. Icya mbere umurongo wa 15. Rwandiko rwa mbere Pawulo yandikiye Timoteyo. Igice cya mbere umurongo wa 15. Haravuze ngo iri jambo ni ryo kwizerwa rikwiye kwemerwa rwose yuko Yesu Kristo yazanywe mu isi no gukiza abanyabyaha kuri bo ninjye w'imbere murongo wa 16 waranejeje cyane. Haravuze ngo ariko icyatumye mbabarirwa no kugira ngo Yesu Kristo yerekanire muri njye w'imbere kwihangana kwe kose ngo mbicyitegererezo cy'abazamwizera bagahabwa ubugingo buhoraho. Amen. Hari indirimbo yamfashe nicaye hariye nzi igitera kimwe ariko reka nkibaririmbire. Haleluya. Isezerano ry'umwana w'umuntu rirangirana n'iminsi ya muntu. Uwiteka yasezeranye bihoraho kukahoraho. Yasezeranye ko atazampana, yarambwiye ati uru wanjye ndakubyaye, ampa mwuka wera ngo anunganye, mfite ibimenyetso by'ibyo yakoze, yewe rupfu we urubani rwawe ruri ha, nzaho naho kukwahoraho. Zahoraho kukwahoraho. Zahoraho kukwahoraho. Ho, nzahoraho kukwahoraho. Ai, zahoraho kukwahoraho. Zahoraho kukwahoraho. Yewe rupfu we urubani rwawe ruri ha, zahoraho kukwahoraho. Imana ihimbazwe. Nari kurekera hari uko mubyumvise ariko ndabona mubyumvise. Jambo ry'Imana tugiye kuganira rifite intego ivuga ngo ibintu byose bikubaho n'ibyakubayeho Imana izi kizabimaze. Imana nta kintu na kimwe Imana ikora kidafite intego. Nta buzima na bumwe Imana yakemera ko umuntu wayanyuramo udafite intego. Rick Warren yaranditse aravuga ngo ubuzima bwawe ufite intego kuko kubaho kwawe atari impanuka. Umuntu ashobora kugira amahitamo yuko ashobora kuvuka iyo ubwo buryo buba bwarashyizweho, ugahitamo ababyeyi bakubyara bitewe n'uko ubona isi imeze, ugahitamo mama uzakubyara cyangwa papa uzakubyara, ugahitamo n'abavandimwe wumva bakubera beza. Ariko kuko nta buryo bwashyizweho nta n'iyindi nzira yashyizweho, Imana yabwiye Yeremiya iramubwira ngo Yeremiya nakumenye kera narakurema, ndagutunganya ndakweza kugira ngo nzaguhindure umuhanuzi uhanurira amahanga. Ntubyange ntuburane n'umugambi wanjye kuko ibyo nakoze ndabizi. Ibintu byose Imana yakoze irabizi. Inzira zose Imana yakunyujijemo irazizi. Izi ni impamvu yazo twese. Amen. Byose bikuriho, byose bikugize bifite icyo bimariye Imana, cyane cyane iyo nta ngaruka z'ibyaha zibirimo. Amen. Iri jambo dusomye uyu ni Yosefu. Ni Yosefu mwene Yakobo. Yakobo wabyaye abana 12 na mushiki wabo witwa Dina. Uyu Yakobo ni umuhungu wa Isaka, Isaka wa Aburahamu. Aburahamu wa Tera,
wavuye mu gihugu cy'abanyamahanga kirimo ibigirwamana atitwa Aburahamu yitwa Aburamu. Nizere ko turi kumwe, turi mu masengesho, munyikirize. Amen. Aburamu umugabo ufite umutima ushaka Imana ariko atarahishurirwa Imana, afite umutima wo kumvira Imana ariko ntazi ngo Imana isite, ntazi ngo Imana ivuga ite, ntazi ngo Imana ituye he, ntazi ngo Imana imeze ite, yanga iki kundi iki, ntabyo azi. Yibera mu bigirwamana bya Setera, abikorera protokole yose nk'umuntu uri gukora akazi kase kandi agomba kubyitaho. Ngo umunsi umwe yumva ijwi ry'Imana, Imana iramuhamagara iramubwira ngo yewe Aburamu we, wanyemerera ukava mu nzu ya Sotera ugahaguruka tukajyana, ko nzaguha ikindi gihugu, nzaguha ubundi bwoko butandukanye n'ubw'iwanyu. Imana ihimbaza. Imubwira ibintu birindwi bikomeye mu itangiriro 12. Iramubwira ngo gerageza uve muri uriya Bakarudayi ujye mu gihugu nzakwereka. Numara kuhava hari ibintu birindwi nzakora. Icya mbere, nzaguha umugisha. Kandi muri uko kuguha umugisha nzogeza izina ryawe burya nturamenyekana. Ariko numara kuva muri uriya Bakarudaya nzogeza izina ryawe. Cya gatatu, iramubwira ngo ndabizi ko wowe na Sara mutarabyara, mwihangane ibya Yesu byamfashe ndarira, ubundi sinyapfa kuri keretse ibya Yesu byamfashe. Iyo ntago nyapfa kurira, imibabaro yo mu isi twarayimenyereye, n'ubundi ntaho tuzayicikira. Ariko ibya Yesu bingezemo, abona n'abantu b'Imana bari kunyumva nk'uko muri kunyumva, ndaturika nkarira. Muze kwihangana nuko nahamagara. Buri wese agira ikimwerekana aho uwo mwuka. Twese amen. Twese amen. Bibiliya iravuga ngo Aburahamu yumvira Imana. Uko kumvira Imana ngo kumuhanira no gukirana. Abwira umugore Sara, arambwira ati ndagiye. Sara tugiye. Ati numvise Imana. Nibigirwamana byasohumvise bivuga ko igihe tubanye nabyo bitari byavuga. Sindabyumva bivuga. Iyo Mana yavuganye nawe isite iteye ite, Aburahamu ati nayumvise. Iyo Imana iduha amatwi yo kuyumva. Aburahamu abwira Sara ati nayumvise kandi ninkugiraho umugisha turajyana. Sara ati twasezeranye ivangamutungo ntunsiga inaha. Iyo Mana ivuga nzayikurikira. Bibiliya ivuga ngo barahaguruka baragenda. Igihe Aburahamu yasezeraga umuryango we, uwitwa Loti aramubwira ngo nanjye ntunsiga inaha nubwo ntumvise ijwi. Turagendana ariko mbabwire ijambo rikomeye aho Mwuka Wera yamishuri. Yarambwiye ngo iyizire jya mu ijuru, abantu bose batahagurukanye ijwi bazananirirwa mu nzira. Bisaba kugira ngo iyizire jya mu ijuru ube warahagurukanye ijwi rikubwira ngo humura ntuzayigwamo, humura ntuzananirwa, nzabana nawe. Bisaba kuhagurukana. Bibiliya ivuga ngo Loti ahagurukana n'umuhungu we Aburamu, yari mwene wabo wa bugufi. Barajya bahagurukana n'imikumbi. Ese muracyari kwa ya ntego y'ijambo muracyayiho? Ivuga ngo Imana izi kizabimaza. Twese amen. Barahaguruka baragenda ngo bagere mu nzira abashumba babo barashwana. Aburahamu abwira Loti ati n'ubundi gushwana biremewe, kuko n'ubundi naje ari njye numvishije ijwi, wowe ntaryo wumvise. None wahitamo, nuhitamo kujya mu majyaruguru ndajya mu majyepfo, nuhitamo amajyepfo ndajya mu majyaruguru. Icyo nzi ni kimwe, ukuboko kw'Imana yampamagaye kundiho. Ukuboko kw'iyampamagaye kundiho. Bibiliya ivuga ngo amaso ya Loti ngo yitegereza ikibaya kinetse, biravuze ngo kigereranywa n'ingobyi ya Edeni. Ngarebesha amaso y'umubiri aravuga ngo wajya hariya byakunda, wajya muri kiriya kibaya kinetse nabona byakunda. Ngo nuko Aburahamu arambwira ati ubwo ariho uhisemo igendere, nanjye ndajya mu gihugu cy'ubutayu kirimo umukungugu mwinshi, ariko ubwo Imana yavuganye nanjye izambonera umutsima. Igitangaza si uko ubayeho mu buzima bukakaye, igitangaza ni uko waba ubayemo nta jwi ugendana.
none mbabwira iki kindi Aburahamu kuba ari mu butayu mushumba icyo si igitangaza imbaraga ziyamuhamagaye ikamukura muri uriya bakarudaya zizamuhesha umutsima twese amen bibiri amanga Aburahamu atandukana na Loti uwo munsi hari ibintu byantangaje ngo munsi umwe Imana yatumye malayika iramubwira ngo gende Sodomu ni Gomora kuko hari ku rutonde rw'abantu nshaka kwica Imana irica ese mugira ngo imwicaye imbere ntiyica igiza yarakaye kwica ibwira malayika iramubwira ngo gende undebere niba ibintu bavuga Sodomu ni Gomora rukuri hanyuma nzanire raporo ngo malayika aca kwa Aburahamu abaramubwira ati kandi mu ijuru barantumye ariko ndashimira Imana igibanza kutumenyesha amakuru Malayika agira kwa Aburahamu arambwira tuzi ibyabaye mu ijuru Imana yarakaye igiye kumara abantu Sodomu ni Gomora nagira ngo nkubwire ayo makuru Aburahamu ngahita ajya mu masengero ngo yerekere Sodomu ni Gomora abwira Imana ati hariya hariyo mwene wacu ariko mujye musengera bene wanyu wa hariya hariyo bene wacu hariyo Loti nubwo twashwanye ariko naramubabariye yahagurutse ntajwe afite nye mfitijwe kandi ibyo byamagurukije yanteye no kubabarira abanzi bacu wanyemerera nubwo warakaye ushaka kurimbura abantu b'Isodomu ni Gomora wabona abakiranutsi 50 ntiwahababarira Imana ibwira Aburahamu kuko yari ibizi neza ko ntaba hari iramubwira ngo 50 bahari nababarira ubwo yaregeraga Loti n'umuryango we n'abana be Imana iramubwira ngo 10 mpabonye sinaharimbura ariko Imana yari ibizi ko nabo nta ariko ngo marayika aragenda gisodomu ni Gomora ngatera umwete Loti n'umugore we n'abana arabwira ngo igihe kirageze ko Sodomu ni Gomora harimbuka nimuhaguruke kandi mugende mutarebe inyuma muhunge nk'abakize ubugingo bwa kuko igihe cya Sodomu ni Gomora kirarangiye ibirava ngo Loti abwira umugore ati tugende ubwo Imana ivuze ngo yarakaye irabikora ngo baragenda muka Loti ngo ahindukire inyuma arebe nkasize arebe amasambu n'akazi na business ziwe harabati hoye reka ndebe mpindukire ndebe inyuma uko bimeze ngagihindukira hinduka inkingi y'umunyu na bugingo n'ubu ni stati ihagaze aho ngaho abajya muri Israel ngo barayibona kuko yananiwe kumvira Imana si cyo nagendereye Aburahamu yaje kubyara kuko ari nta jambo Imana ivuga gore Aburahamu arabyara abyara Isaka hanyuma Isaka nawe aza kubyara abyara abahungu babiri witwa Esau na Yakobo bibiri iravuga ngo Imana ikunda Yakobo cyane imurutisha Esau ubwo nubwira ubw'Imana ubundi murage w'umwana wabaga ari umwana mukuru ariko bira yaravuze ngo Imana yakunze Yakobo kandi yari mutoye imurutisha Esau ibyo nubwira ubw'Imana nta wabimenya Imana ikora icyo ishatse mu gihe ishatse no kuwo ishatse unyikirize amen hanyuma rero uyu Yakobo niwe wa wundi waje guhunga mukuru we Esau amaze kumuriganya umugisha aragenda ajya kwa nyirarume Labani ahamara imyaka 20 Bibiliya iravuga ngo umunsi umwe asinziriye Imana iramubwira ngo nabibonye ko Labani yatangiye kukureba igitsure byuko utahe n'abana bawe n'abagore bawe n'ibyo naguhaye hano utaho usubira mu gihugu cy'iwanyu kandi humura mukuru wawe Esau namumazemo imbaraga z'ubukana humura ntacyo azagutwara humura ntacyo azagutwara ibirava ngo Yakobo mu gitondo arabyuka abwira abagore bati dutaha Imana yavuganye nanjye ngo ntahe nsubire mu rugo ariko ngagenda n'ubwoba aravuga ngo Esau azanyica mukuru wanjye ngo yohereze ituro aryoherereza mukuru we ariko Esau ngaza kumureba mu nzira iri jambo ndashaka kurisigasira cyane kugira ngo nze kugera kuri Yosefu cyane unyikirize amen Bibiliya iravuga ngo nijoro Yakobo yambutsa abana be n'amatungo ngasigara hino ku kiraro cyitwa Yaboki ngarimo arasenga abwira Imana ati Mana urangaruye iwacu ariko wibuke ko mukuru wanjye Esau namusiganye umujinya ukomeye icya kabiri gikomeye mperukana na data amubwira ko ndi Esau kandi ndi Yakobo ntabwo nzi neza ko data azababarira kuko naramuriganyije naramubeshya icyo ni icyaha nk'umwana ku mubyeyi Bibiliya iravanga Imana yohereza marayika muri iryo joro ayiwe torero ry'Imana haleluya hari ibintu bituma tugira isoni zo kwegera Imana ariko iyo turi mu murongo mwiza wo guca bugufi Imana ijya yohereza marayika akaza azanye amakuru y'ibyiza Yesu mukunda ijambo ry'Imana muri iryo joro ngo Yakobo abona marayika araje ngo barakirana ngo
umuseke wenda gutambika marayika abwira Yakobo ngo ngaho ndekura ngende Yakobo ati sinkure ko urambwira icyakuzanya ahanga ariko Imana nuyibona ugiye profita nubona Imana ugiye profita uyibaza impamvu muri kumwe haleluya ugiye profita uyibaza impamvu mwicaranye hano mu rusenge uyibaza impamvu yagucunguye uyibaza impamvu uyibaza n'ibihembo by'ibyo yagucunguye Yakobo aramwe ati sinkure kura nkurikije ukuntu usa n'ukuntu umeze utandukanye n'abandi bagabo nahuye nabo umeze nk'umuntu ufite umugisha Yakobo ntiyari yahishuriye ko ari marayika Bibiliya iravuga ngo marayika aramubaza ngo harya witwa nde yumve ko yongera kubeshya nk'uko yabeshye se erega Imana izi byacu marayika arabaza Yakobo ngo witwa nde kandi ni ubwe Bibiliya iravuga ngo ni marayika w'uwite ni marayika w'uwite ubwe azi Yakobo wari we nibyo yakoreye mu cyumba beshya sarabizi Imana ntikubaza ibyo utazi ahubwo irashaka ngo wiyumve ko nibura nibura wahuye nayo ntabwo Imana ikubaza ibyo itazi Imana nishobora kukubwira ngo urabona nzaguha ubukwe ngukorera ubukwe nkubakira urugo nguha umugore cyangwa uha umugabo irabizi kuri umukobwa ahubwo irashaka kumenya uruhare rwawe mu kubaka urugo n'uruhe Bo ureke babahanuzi baza ngo wowe uri ko buriyangura umukobwa ngo cyangura umugore none wowe waragize ibyago wakigirira taye nini itari nk'iya Joseline akakubaza tere ko buriya uri umukobwa cyangura umugore ntago Imana ijya muri ibyo irakubaza impamvu igiye kuguha umugabo cyangwa umugore uzamamaza iki mu bwami bwa haleluya Bibiliya ivuga ngo Yakobo abwira marayika arabati navuye iwacu mbeshye data ariko nkurikije ukuntu twakiranye ukanesha dore ndi gucumbagira inyonga y'umutsi wita ko bayikozeho ndi kumva ibyo aribyo ntago nakubeshya nubwo nabeshye data umva reka babwira nubwo wabeshya abantu ariko Imana ntiwaye nandi bibaho Imana nibeshwa kandi ntibwirwe ibyacu ntitabizi ahubwo ibwirwe ibyacu ntifite ikizabimaza marayika ngamaze kumukoraho Yakobo aramwe ati ndi Yakobo tu naringize ngo numve kongera kubeshya kuri Esawu naringize ngo numve kongera kubeshya kuri Esawu ubwo uvuze ukuri rero izina ryawe mu ijuru bazi icyo risobanura urumuriganya urumuriganya ariko mu ijuru bampaye irindi zina bambwiye ngo niduhura nawe ukivuga uwo uri we sinongere kugusigura Yakobo umuntu umwe yaravuze ngo yagiye mwiyerekwa aravuga ngo Imana imuha promotion ngo nabaririze izina ry'umuntu ashaka kumenya uri mu ijuru hanyuma abaze n'amateka ye abihuze n'uko abyumva hanyuma yumva ko mu ijuru bamwita umugabo ngo aravuga ngo ndashaka kumenya Dawidi wicishije Uriya agasambanya muka Uriya agakora icyo hagikomeye kuri ngo nuko marayika w'Imana aramwe mvuga nkubwire wa mugabo Dawidi wishe Uriya ntawe uhari hano Dawidi wishe muka wasambanyije muka Uriya ntawe tuzi Dawidi wanesheje intare n'idubu Imana ishimwe wahanganye n'igihanganye Goliyati agatuma insinzi itaha muri Isirayeli cyari ibyaha yarabibabariwe cyara yahawe imbabazi cyara n'umwana w'ima Imana iyo yakubabariye haramaze inisiba iyo wababariwe haramateka Imana isiba umugabo aravuga ati sinarenze ko mu ijuru bimera bityo narenze ko hari ajenda mubikamo ibyaha byacu none reka nsubire mu isi mbabwire ko iyo mwababariye umuntu muba mwamubabariye rwose iyo twituye ibihwanye n'ibyo twamucumuyeho ahubwo yaratubabariye iyo twituye ibihwanye n'ibyo twamucumuyeho ahubwo yaratubabariye ariko uyumucuranza aze kumba hafi ntuvune kushyiramo tempo ujye ukora mu matushe gusa nkunda kuririmba munyishyirize amen
Bibiliya iravuga ngo Yakobo agenda acumbagira aherukana n'abana be n'abagore be ari bazima ari muzima murabyibutse yabambukije abana be yambukije n'abagore be Bibiliya ivuga agaruka acumbagira baramubaza bati byagenze gute kugarutse acumbagira baravuga ati nahuye na marayika wahuye na marayika turi hehe kutamubwiye ngo dusange ati ibyo ni ibyanjye ngenyine byagenze ute nahuye na marayika kandi ubu sinyitwa Yakobo umwana ati niko dadi Yakobo Yakobo ati woya ntago nyitwa Yakobo yewe uhereye none mujya munyita Israel sinkiri cy'abantu bifuza kombacho ahubwo ndi ikimana ishaka kombacho reka mbabwire narahindutse yampindu izina amirindirisha haleluya reka mbabwire narahindutse yampindu izina amirindirisha beshi bari baziko nyiri wa undi abandi bari baziko nyikora ibya kera reka mbabwire narahindutse yampindu izina amirindirisha reka mbabwire narahindutse yampindu izina amirindirisha inzandiko sindega zari nyinshi Babuloni yose yamenye izina ryanjye ariko nyuma yo gupfa kwe amaraso ye yankuye urubanza haleluya Imana ishimwe Yakobo arababwira ngo duherukana nitwa Yakobo kandi na data ziko nitwa Yakobo aziko nitwa Esau pardon duherukana niyita Esau kandi ndi Yakobo abaraga tubu buhamya ndabubwira data ndagenda mbumubwire kandi ndabubwira na mukuru wanjye mubwire ko nahindutse Imana himbaswe uyu niwe Yakobo rero bibiri iravuga ngo abyara 12
Imana yanyuze mu nyanja, iravanga no mu nyanja, hari inzira.
imana ikivugana natwe igatanga amakuru k'inzira zanjye amen ni imana igitanga amakuru ikakubwira ko ugeze ahahugura umuraza cyahari amen ari gihe imbaraga z'amaso zikoresha igakoresha imbaraga z'umunwa ikakubwira ngo ugumura naha usubwira ngo simpari dahari ukajya kuvuga ngo amaraka yatihumura imana ikugiye kuvugura ngaha Thank you.
Ushatse nijoro mu gitondo bizagushaka ukabisikana nabyo.